Nizere ko mumeze neza. Kuva cya gihe wavaga mu nda ya mama wawe kugeza na n'uyu munsi, watangiye guhura n'ibintu bikanganye, ibiteye ubwoba ndetse n'ibintu by'amayobera bidasanzwe. Uyu munsi munyemerere dutemberane ahantu hateye ubwoba hano kuri iyi si. Uyu munsi turaza gutembera mu Butaliyani, ku kirwa cyitwa Poveglia Island, ikirwa cy'amayobera, ikirwa cy'imyuka mibi, ahantu umuntu agera akaburirwa irengero cyangwa agapfa, bibaye ngombwa uranasara. Ariko ayo ni amahirwe yo kugira ngo ugaruke, iyo ugize amahirwe urasara. Abashaka kwinjira mu bintu by'amayobera no gutinyuka ibitinyitse, Poveglia ni ahantu heza wasura. Poveglia ni ahantu habereye abashaka gukorogoshora mu mateka y'umwijima. Ushobora gutekereza uko byaba bimeze kujyayo nijoro wenyine. Urumva wajyayo? Uraza kutubwira muri comment. Njye wabateguriye nkabagezaho n'iki cyegeranyo ni Mr Emmy. Muhawe ikaze. Poveglia Island, ikirwa cy'imyuka mibi. Iki kirwa gito giherereye mu Butaliyani hagati ya Venice na Lido mu nyanja ya Adriatic. Kugeza ubu nta muntu wemerewe kugituraho kandi n'ibice bishobora kuhakorerwa, kuko abantu benshi bagifata nk'ahantu hateye ubwoba cyane ku isi. Poveglia ni ikirwa gifite amateka y'icuraburindi. Kuva kera cyakoreshejwe nk'ahantu bajyana abarwayi b'indwara zandura, cyane cyane bubonic plague. Yagize uruhare mu kwica miliyoni z'abantu mu Burayi. Mu kinyejana cya 18, Poveglia yabaye ahantu bajyana abarwayi ba plague kugira ngo bahashyirwe mu kato. Abenshi bapfira aho, ndetse imibiri yabo yakongwaga cyangwa igatabwa mu byobo binini. Bivugwa ko 50% by'ubutaka bw'iki kirwa bigizwe n'ivu ry'abantu batwitswe. Mu mwaka w'1922 hubatswe ibitaro by'indwara zo mu mutwe, ahantu hamamaye ku bikorwa bibi byahakorerwaga nko gukoreraho abarwayi ubushakashatsi bw'agashinyaguro, birimo kubabaga ubwonko byitwa lobotomy, nta miti igabanya uburibwe bahawe. Umuganga wari ushinzwe ibi bitaro bivugwa ko nyuma yaje gusara maze ariroha hejuru y'umuturirwa w'iyo nzu. Amakuru amwe avuga ko nyuma yo kugwa hasi yashizemo umwuka, ubwo umwuka w'umuntu utazwi wari muri icyo kirwa yamunigaga. Abantu bake bagiye gusura iki kirwa bavuga ko bumvise amajwi y'abantu barira, abandi bakavuga ko bumvise abatabaza. Hari abavuga ko babonye imitambagiro y'abantu badafite imiterere isanzwe, ndetse abandi bavuga ko bumvise inzugi n'ibirahure byisatura nta muntu ubikozeho. Abatinyutse kuryama aho bavuga ko babayeho ibihe bikomeye, bamwe bagiye bafatwa n'ibintu batazi, abandi bagakangurwa n'urusaku ruturuka ahantu hatazwi. Leta y'Ubutaliyani yahisemo gufunga iki kirwa kubera amateka yacyo mabi, ndetse hari abavuga ko abakoze ubushakashatsi aho hantu babonye ibintu bidasanzwe bigaragaza ko hakiri imyuka mibi y'abapfuye. Kuri ubu abantu bake bemerewe kuhagenda mu buryo bwihariye, ariko biragoye kubona uburenganzira bwo kuhagera. Iki kirwa ni kimwe mu hantu h'ishyano ku isi, kandi gikunze kugarukwaho mu biganiro birebana n'ahantu hateye ubwoba. Abayobozi bagerageje kukigurisha ariko biranga. Mu mwaka w'2014 Leta y'Ubutaliyani yashyize Poveglia ku isoko kugira ngo igurishwe ku muntu wifuza kukibyaza umusaruro. Umuherwe witwa Luigi Bruganaro, wahoze ari meya wa Venice, yaragisabye, ariko nyuma yo kubona uko giteye yahisemo kucyihorera. Kugura iki kirwa byagiye bihagarara inshuro nyinshi, kuko abashoramari baragisuraga bagahita bahunga. Abasura iki kirwa bavuga ko bumva amasasu adasobanutse, abantu barira n'amajwi avuga amagambo batazi. Hari abantu bavuga ko iyo bageze hafi y'iki kirwa imiyaga itangira guhuha cyane, nubwo ahandi haba hatuje. Bamwe bashatse gusura ibitaro byaho batangira kugira ibibazo byo guhagarika umutima cyangwa bakumva bakandamijwe n'imbaraga batazi. Ubushakashatsi bwagaragaje ko ubu butaka bwa Poveglia bwuzuyemo ibisigazwa by'abantu. Kubera ko mu gihe cy'amateka abantu benshi bapfiriye aha hantu, abashakashatsi bavumbuye ko ubutaka bw'iki kirwa bugizwe n'ivu ry'abatwitswe mu gihe cya plague. Bamwe bavuga ko ibisigazwa byabo bigira uruhare mu myuka mibi ihagaragara. Nubwo nta bantu bahaba, bamwe bagiye batangira gutekereza gutura kuri Poveglia. Iyo bahageze bamwe baburirwa irengero, abandi bagasohoka bafite ibibazo by'ubwonko. Hari inkuru ivuga ko hari abantu bagerageje kuhatura, ariko nyuma y'icyumweru bagiye basara, bavuga ko babona abapfuye cyangwa babwirwa amagambo n'abazimu. Kuva cyahagarikwa, nta muntu wigeze ahakora ubuhinzi cyangwa ngo abungabunge ibidukikije, ariko ibiti bikura vuba cyane kurusha ibindi mu Burayi. Bamwe bavuga ko ibi byerekana ko ubutaka bwaho bugira imbaraga zidasanzwe zituruka ku bantu bapfiriye aho. Poveglia Island ni kimwe mu birwa biteye ubwoba kurusha ibindi byose ku isi. Ese wowe urabona wakwifuza gusura iki kirwa? Tubwire muri comment. Girwa no kudutera inkunga ukanda like na subscribe kugira ngo YouTube itugeze ku bantu benshi. Niba wagikunze cyane, ukumva n'inshuti yawe yagikunda, kandi yoherereza inshuti yawe ukora share imbuga zawe ukoresha nka WhatsApp, Facebook ndetse n'izindi nyinshi cyane. Mbaye ngushimiye mu gikorwa cy'urukundo ugiye gukora.